Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turabashuhuje mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV, inshuti za Kwizera Yesu TV, amahoro y'Imana abe muri mwe. Imana ni ishimwe kubera yuko iduhaye uyu mwanya, kandi Imana ni ishimwe ko itwongeje uyu munsi. Imana ni ishimwe ko iduhaye uyu mwaka kugira ngo tugere muri uku kwezi. Ni ibishimirwe kuko njya nkunda kubabwira ko hari abantu iba yawambuye, kandi ntago tuba twabarushije gukora no gukiranuka. Ntago umuntu upfa ari uko Imana ibimwanze, nta nubwo kubaho ari ugukundwa nayo. Upfa hahirwa umuntu apfa afira mu mwami, kandi hahirwa n'umuntu usigara akabaho, ariko akabaho mu nzira zose zo gukiranuka no kumenya Imana. Ni ishimwe rero yaduhaye umunsi wo kwisubiraho, ni ishimwe yaduhaye umunsi wo gukizwa no gukiranuka, ni ishimwe kuko uyu munsi ni uw'inyongezo. Ibyisha abandi nawe byari kukwica, aho abandi barwariye burya nawe wari kujyayo, kandi aho abandi bafungiye burya nawe wafungwa nkabo, kandi amarira abandi bafite burya nawe warira nta maso atagira amarira, kandi nta n'umutima utagira umubabaro. Bishatse kuvuga ngo ibyago n'amakuba biba byibasiye abandi, nagira ngo nkubwire ngo nawe byari gushoboka yuko bikuzaho. Ariko turashimira Imana yaturinze ikaturengera, kuba Imana yakurinze biha agaciro, hanyuma iminsi yakongeje y'inyongezo uyikoremo kuyubaha no kuyihesha icyubahiro. Kandi iyi minsi y'inyongezo ntuvuge ngo Imana yandinze kuko ari inshingano zayo, nta mafaranga uba wayihaye, ahubwo ikurindira kugira ngo uyiheshe icyubahiro kandi uyubahe, ndetse ujye ukomeza kuyishyira hejuru wimbuke n'ishimwe ryayo. Uyu munsi ndashaka turi amagambo ari mu itangiriro mu bice byaho bine, umurongo waho wa karindwi ngo nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugiye ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. Amena. Nashakaga uyu munsi tuganira ijambo rifite intego ivuga ngo ibyaha byitugatugiye imbere yawe, ariko ni wowe ukwiye kubitegeka. Yego, ni wowe ukwiye kubitegeka. Ukwiye kubitegeka ibyaha, ukwiye gutegeka ibyaha, ntago ari byo bikwiye kugutegeka. Ni iri jambo shaka yuko tuganira. Aya magambo yabwiwe nde? Aya magambo yabwiwe Gahini, ngubwo yari atarica murumuna we Abeli, ngubwo bari bamaze buri wese kujyana igitambo cya buri wese yajyanye igitambo cye na ituro, ni ituro. Umwe yari umworozi undi ari umuhinzi, hanyuma Abeli ajyana ituro rye imbere y'Imana. Imana ngo irishima, yikora ku mutima, iravuga ngo dore iri turo rya Abeli rinejeje umutima wanjye, Imana iramusekera. Burya hari igihe Imana igusekera, ariko hari n'igihe ikureba igitsure. Burya nuko mutaze gutandukanya ibintu, umuntu igitsure cy'Uwiteka kiriho arabimenya, kandi umuntu ijisho ryiza ry'Uwiteka ririho nabwo arabimenya. Hanyuma Imana isekera, iramusekera Abeli, ariko ngo ireba igitsure Gahini, hanyuma ngo arebye ukuntu Imana, reka nkubwire, ntimukagire ishyari, nubona umuntu Imana imureba neza, ujye umubaza ibanga rituma Imana imwishimira, umubaze ibanga rituma Imana imunezererwa, ntukarakare. Hanyuma ugire imbaraga zo gukora cyane ibintu Imana ishaka kugira ngo nawe guse ikumwenyurire. Kandi nimba hari ikintu cyiza nabonye mu buzima, ni ukumwenyurirwa n'Imana. Haleluya! Imana ishobora kumwenyura waba uraye, ntumenye ko inzara iryana. Ishobora kumwenyura umaze imyaka 20 utabyara, ntumenye ko nta mwana ufite. Ishobora kukumwenyurira uri muri gereza, ntumenye ko uri ku ngoyi. Ishobora kukumwenyurira uri mu bitaro, ntumenye yuko urwaye. Nkwifurije gusekerwa ukamwenyurirwa n'Uwiteka, kandi ndakwifurije igitsure cy'Imana n'ijisho ryayo ribi ntirizakurebe, kuko ibintu byose Imana irabikora bifite. Ifite gutuza igaceceka, ariko n'umujinya w'umurandura nzu zirawugira.
Hari abantu mwirirwa muyidekora muyitaka mukagira ngo yarabibatumye Imana n'imbabazi Imana n'umubyeyi Imana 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 reka mbabwire n'imbabazi ni n'umubyeyi Imana irarinda Imana igira neza bugacya bukira mujye mumenya kote byiri z'Imana ni Imana igira amahane ni Imana igira n'imbabazi ni Imana izamura abantu ikabashyira mu bushori shori ni Imana ikumanura igashyira mu mukungugu reka nkubwire ni Imana igaburira abantu bakarya bagasigaza bakagaburira abandi ni n'Imana ikwicisha inzara ikagukuza ukajya ngo nta naho muziranye ni Imana ikwamamaza ikaguteza igikundiro Imana ibintu byose Imana irabifite ntimukamenye Imana igabura niyicisha inzara mujye muyimenya ni Imana itanga imvura cyangwa yanabishaka iyitanze igatwara amazu byose irabikontrolira bitegeka yadupangiye rasiyo y'ibyiza dupangira nibibi kandi byiza by'Imana nibibi byayo byose ni byiza nta na kimwe ikora kitari cyiza ni ihabwa icyubahiro hanyuma rero iramwenyura imwenyurira Abeli irangije ireba igitsure Kayini hanyuma gahini yuzura umwuka w'iki yuzura umwuka w'ishyari ngo kuko Imana yasekeye Abeli ariko nuko yabaye umuswa iyaza guhindukira akabaza Abeli ati Imana igukundiye iki n'ukuri kose yari kwikosora ubutaha akajyana ibyiza ariko ngo umutima we wuzura ubugome hanyuma ngo Imana imenya mu mitima durashimira Imana umubaji w'imitima yarayibaje imenya no kuyikontorora n'Imana imenya ibintu bitarategurwa ikamenya ibintu biri mu migambi bitarashyirwa mu bikorwa ngo irangije yitegereza gahini ngo yuzura ubugome n'ubwicanyi hanyuma imubwira aya magambo tumaze gusoma iramubwira ngo gahini dore ibyaha byitugatugiye ku mutima wawe ariko ni wowe ukwiye kubitegeka reka rero mbabwire aha hantu abantu bajya bahibeshyaho Umuntu Imana iramubwira iti reka iki cyaha ati Imana ni impimbaraga waretse iki cyaha mana impimbaraga agasenga nayo ubuginga ngo Imana imuhe imbaraga n'ukuri kose Imana ntifite imbaraga zo gutangaguza hari ahantu hakeneye imbaraga ariko hari n'ahandi hadakeneye imbaraga kandi mbabwiza ukuri kuba Imana yarakuremanye ishusho y'umuntu iyarangiza ikaguhumekeramo umwuka w'ubugingo uwo mwuka nta kindi umaze n'uwo kukwigisha kugira ngo umenye gutandukanya icyiza n'ikibi iyo utabashije gutandukanya icyiza n'ikibi kandi yaraguhaye ubwo bushobozi nabyo urabizira narababwiye ngo no kuba turi abantu tutarabaye inka tuzabizira kubera yuko Imana yatugize abantu ngo dukore nk'abantu hanyuma Imana iramubwira ngo biritugatuze yari yamaze kubona ishyari ryuzuye umutima ishyari rimaze kuva hapanga uburyo azamwica n'ukuri ntiyumvira ijwi ry'Imana aragenda ngo aramufata mutera inkota aramwica ngo Uwiteka araza abaza gahini ngo murumuna wawe abera arihe amusubiza ijambo rikomeye njya mbwira abantu ngo abantu batubaha Imana nta n'undi bakubaha aramubwira ngo sindi umurinzi wa murumuna wanjye sindi umurinzi we ariko narumiwe ibaza umuntu wubahutse Imana akayisubiza gutyo nakugeraho azakwigirizaho nkana hanyuma Uwiteka aravuga ngo amaraso ya murumuna wawe ari kuntabariza mu butaka Uwiteka atangira kumuvuma imivumo amuvuma imivumo ukuntu azahinga mu mahwa ukuntu azarya yishya yaramuvumye aramukamva yaramuvumye mu buryo bukomeye Hanyuma ndashaka twigarukire kuri iri jambo ndisobanureho gato ndashaka kukubwira ngo ibyaha biri imbere yawe ni wowe kubitegeka gusenga amasengesho menshi utazi gutegeka ibyaha nta kintu azakumarira kandi naho wasoma ijambo mu buryo bungana gute ugakora ibintu bikomeye ukuba ku rusengero ukita ku byo mu nzu y'Imana ariko utazi gutegeka ibyaha nta musaruro wavamo ndashaka kubwira abantu ngo nimwige gutegeka ibyaha n'ugusenga hanyuma ukaniyiriza ubusa warangiza ukabona imbaraga zo gutegeka ibyaha biri imbere yawe ariko ukwiye kubitegeka kuvuga ngo warasenze inshuro nyinshi ariko byaranze ntabwo ari cyo gisubizo ugira amasengesho ariko ntuzi gutegeka ibyaha hari igihe abantu bajya bibeshya bakagira ngo Imana niyo izaza ikabategekera ibyaha ariko wowe ni wowe ukwiye kubitegeka kuko akazi k'Imana kuri twebwe yo irakazi aho Imana uruhare rw'Imana n'uruhare rw'umuntu biratandukanye hari ibintu ukwiye kwanzura mu mutima wawe hari n'ibintu Imana ikwiye gukora kuko ibona utabishoboye ntabwo ushobora kubwira Imana ngo nigize inzoga
kandi ari wowe ujya kuzigurira, kandi ari wowe witangira amafaranga, kandi ari wowe yipfundurira, biriya ni ibintu kwe gutegeka bigakunda. Mureke mbabwire, nk'ubu ngubu Imana ihaye mu nshingano z'abashinzwe umutekano cyangwa igihugu, hanyuma bakavuga bati umuntu uzajya unywa inzoga mujye mumucamande, mujye mumucamande, bagashyiraho n'amande aremereye nk'ayo bashyiriyeho abashoferi mu muhanda kugira ngo impanuka zigabanuke, hanyuma bagashyiraho amande y'amafaranga. Nagira ngo mbabwire ngo ibyo mwigira ngo Imana ibakize ibyaha, baramutse babibahereye ubushobozi ibyaha, umuntu yakora icyaha bakamuca amande. Ngiye kubabwira ko hari ibyo twareka gukora, kuko hari n'ibyaha dukoreshwa n'umurengwe. Hari ibyaha umuntu ashobora gukora akabikora kugira ngo yidefande abeho, hari ibyaha abantu bakora umuntu akabikora kugira ngo atere imbere n'ibindi, ariko hari n'ibyaha abantu bakora babikoreshejwe no kurengwa, hari ibyaha by'umurengwe ubundi. Ubundi nko gufata umugore wawe ukamuca inyuma ukajya gusambana n'undi kandi ufite umugore, ibiriya ni ibyaha by'umurengwe. Wamuhaze ni umurengwe uba wakwishe. Ubundi hari ikintu wareka gukora kikakugiraho ingaruka, nko kuvuga ngo ntiwareka inzoga, ntabwo inzoga ari urukingo rw'uburwayi runaka ku buryo wavuga ngo nindeka inzoga ubuzima bwanjye ndaba nishyize mu kaga, kuko inzoga yonyine si cyo kunywa kiba ku isi, kuko n'abatazinywa babayeho. Hanyuma rero nagira ngo nkubwire ngo ibyaha ni wowe ukwiye kubitegeka, kandi impamvu twahawe ubushobozi bwo kubitegeka ni uko Imana yaturemye ikadushyiramo umwuka wo gutandukanya icyiza n'ikibi. Niyo mpamvu rero hari ibintu dukwiye gutegeka, hari n'ibintu dukwiye kwicara tukareba ingaruka yabyo. Nimba bavuze ngo umuvuduko mucya mu muhanda ni ukugira ngo impanuka zidakora zitabaho, naho waba ufite urugendo rwa kure uri kwihuta, ugomba kugabanya umuvuduko kugira ngo ugendere bagenzi bawe neza, nawe wigendere neza, kuko ushobora gukora impanuka naho wari ugiye ntugereyo. Nimba Imana itubuzira gukora ibyaha ni uko bitujyana mu kurimbuka. Iyo utekereje umuriro utazima ugatekereza ukuntu abanyabyaha bazagikozemo kwa shitani, ugatekereza ukuntu ugatekereza ibihano Imana izahana abantu bayibabaje, ubwawe ushobora kwikura mu byaha. Kandi iyo umuntu atekereje mu ijuru ukuntu hasa n'uko hameze, uko tuhumva, ubwawe ugomba gufata umwanzuro kubera intego y'ibyo ugiye kumara. Kubera iki? Abantu muzi gushaka amafaranga mukamenya ubwenge bwo kuyashaka, abantu mukunda gutera imbere mugashaka uburyo mwateramo imbere, abantu mushaka kubaho mugashaka uburyo mwabaho, mugashyiramo ubwenge n'ibitekerezo n'amanyanga, ntimuryame ntimusinzire, mukagera ku cyo mwashatse kugeraho, burya ubishatse n'ibyaha wabireka, kuko ibintu byose, uruganda rwo gukora ibintu byose biri muri twebwe. Byo kuvuga ngo ibyaha byarakunaniye, utaranigwa garamye agira ngo ijuru riri hafi, impamvu uvuga ngo birakunaniye ni uko utashatse kubireka. Nabonye n'abantu bava ku nzoga kubera ko kwa muganga bayibategetse. Ni gute kwa muganga bagutegeka ngo uve ku nzoga se ukabishobora kugira ngo udape udapfa? Ni gute Imana yakubwira ngo reka inzoga ikoresha amabi, nta n'ijuru uzajyamo kubera kunywa inzoga? Ntubona imbaraga zo kugira gute zo kuyireka? Ni uko uba utahaye agaciro impamvu ukwiye kureka ikintu. Ngo Imana igukize, Imana unkize uriya mukobwa rwose arancumuza. Imana imugukiza gute ugura amayinite yawe ukamuhamagara? Imana imugukiza gute waramwiyandikiye muri telefone amazina yuko ari abiri? Imugukize gute? Ariko reka nkubaze, telefone waguze ubwawe n'amaboko yawe, ni wowe wagiye kubandika muri telefone? Ese ahantu bakora muri efase nyine, hanyuma ibintu umuntu washaka ukamusiga, ubuse Imana izazi n'abagusubire muri telefone? Si wowe umwihamagarira ngo kari agakobwa gahora iwanjye kankoresha ibyaha? Ariko abwirwa n'iki kuhari? Wa abwirwa n'iki kuhari? Si wowe umubwira uti ndahari bebe, ndahari uyu munsi uze kundeba? Ubwo se ubugira ngo reka kukureba, ngo ngiye mfite ikigabo kinyiziringaho shawe, ngo ufite urugabo rumaze iminsi rumbuza amahoro, rukubuza amahoro, se waruhaye nimero? Ese nimba yaranayihize akayirema akayishakisha akayibona utayimuhaye, wazamukati? Iyi nyine araguhamagara nyine nawe mba nawe ra, ariko ndabakunda cyane. Bitese ni byiza, naragukunze, urakoze cyane. Ubwo se ntumuhamagaye? Ntumune urakoze. Ariko yewe, ibyaha nimwe mu byorora, kandi iyo umuntu yoroye ikintu kirabyara,
ibyaha ntibibyara birabwagura. Nagira ngo nkubwire ngo ufite ubushobozi bwo gutegeka ibyaha ukurikije ijuru kurisa, ugakurikiza ikuzimu uko hasa. Ufite ubushobozi bwo gutegeka ibyaha. Mureke mbabwire, njyewe iyo ntekereje ijuru byonyine nibyo bituma ndeka gukora ibyaha. Nta kindi kimbuza gukora ibyaha ni ukubera ko nshaka kwigira njyewe mu ijuru, kandi ntinye kuzimu. Haragatsindwa n'Imana ya Isiraheli, ntinye kuzimu. Iyo nibutse ikuzimu nkibuka no mu ijuru, njye naho hatuma ntakora ibyaha. Bishatse kuvuga ngo ibyaha ngomba kubikora ngatera imbere, nabireka hanyuma nigasubira inyuma. Nkoze ibyaha byatuma ndya, nabireka wenda inzara ikanyica. Ibyaha byatuma ndama, nabireka wenda ngakenyuka. Ibyaha ni bibi, ni wowe ukwiye kubitegeka. Ari amasengesho y'ubuginga mwirirwa musenga ngo Imana ibatsindire ibyaha. Hari ibintu ikwiye kugutsindira, ariko hari ibindi ukwiye kwitsindira wowe ku giti cyawe. Iyo umuntu ajya kugwa ntabwo abinyereraho mu muhanda agenda, ni ibintu ateguwe. Kandi reka nkubwire, iyo ubana n'inkozi z'ibibi urabimenya. Mu bakobwa ufite abakurarurura bazi bakatira ubirukane, mu basore ufite abakurarurura bazi bakatira ubirukane, mu bagore bagutereta aho muhurira n'aho bagushoborera urahazi bakatire. Urabizi ko inzoga iba mu kabari, nuhanyura ujya wirukanka. Ahantu ibyaha biri turahazi, n'ahantu Imana iri turahazi, aho shitani atuye turahazi, n'aho dayimoni atuye turahazi. Buri wese Imana iravuze ngo ibyaha byituga tujya imbere yawe, ariko ukwiye kubitegeka. Ukwiye gutegeka irari, ukwiye gutegeka ubusambo bukurimo, ukwiye gutegeka ubujura, ukwiye gutegeka ubugome, ukwiye gutegeka ubugambanyi. Kandi ikikubwira ko ibyo ukora ubizi, ni uko ubikora wihishe. Sindabona abantu basomanira mu muhanda ngo bakuremo imyenda basambane. Muri hishasha mukajya aho batabareba batabazi. None kuzi ko ari bibi, kuzi ko ari bibi wagiye ubireka. Burya umuntu ukora ikintu ntubona umwana. Umwana ashobora kwiyambarira ubusa kuko aba yumva nta kibazo, ariko ujya utinya ibintu mupanga, ukabipanga igihe kingana kuriya, ugategura n'amafaranga azatuma ukora ibyaha, ugategura amatike n'aho uzabikorera, ariko ngo byituga tugiye ku mutima, ni wowe ukwiye kubitegeka. Umuntu ateye intambwe imwe, Imana imuterera izindi. Wowe iyo ubona ugeze aho udashoboye, ariko hari intambwe wateye, Imana irakurwanirira ugashobora. Tugiye gusenga. Nagira ngo nkubwire ngo Imana izaguha imbaraga kuko yabonye wateye intambwe. Izaguha imbaraga kuko yabonye ufite ubushake. Izaguha imbaraga kuko yabonye wafashe umwanzuro. Ariko ibyo kuzajya wikorera ibyaha ngo Imana igushoboze, ntabwo Imana ifite imbaraga zo gupfa ubusa. Mbifurije amahirwe masa yo gutegeka ibyaha. Reka dusenge. Mana nziza, Mana nzima, tugushimiye uyu mwanya mwiza umanuyira ijambo kugira ngo riduhembure. Turasenze mu izina rya Yesu rifite ubutware. Dusengeye abantu batuye ku isi yose, abakuru ndetse n'abatoya. Umaze kuvugana n'ubwoko bwawe ngo nibategeke ibyaha bya ntibibategeke. Ndasenze ngo bashoboze kubitegeka, kandi babe ari bo Mwami Imana bagira ubushobozi kuri bo. Kuri ibyo kandi ntibayoborwe n'ibyaha ngo bararurwe n'imbaraga z'umubiri, ahubwo nibararurwe n'imbaraga z'Imana, bayoborwe n'ubushobozi bwawe, bayoborwe n'ijambo. Umuntu wese wategetswe n'umubiri we n'ijambo n'ubwenge bwe agategekwa n'irari rye, agategekwa n'ibyaha, umugirire imbabazi kandi umanure imbaraga zo kumurengera no kumutabara. Iri jambo rishora imizi, iri jambo rihinguranye, iri jambo ritabare rirengere, iri jambo ritanga ubuzima n'ubugingo, mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Mana nibaha umugisha rero. Dukomeje kubaha ikaze kuri Mama Charlene official, n'abashaka nimero zanjye niho mugomba kuzisanga, hanyuma mukomeze mufashwe n'ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Amahoro y'Imana nabe muri mwe. Amen.